kagukunda kujeza kumushaha Lega nakukunda Kandi ndagukunda kujeza kumushaha Lega nakukunda Umva mana niba ari ikintu cyambere nanga mu buzima Ikintu ikintu kikaba none ahe Nayitekeje numva ngiye misingira ni seseme Ngo si icyo kintu ni igihe Ikintu bise umukobwa hava akage Ngaho da seriously man Reka reka man nyakisaba ari brag Ahubwo se Mwe muretse gato anita bisesta Nawe ni buri gutekereza kuza kuvugisha umukobwa turi kumwe. Cyatsi aba wigendera. Reka reka nawe da. Umva mana, nawe niba ari telefone yawe ushaka ndayikwishyura. Aho kumva ari nuzongiye kuvugisha umukobwa turi kumwe. Kuko ndabanga mana yanjye. Sinzi n'impamvu ndi kuwavuga. Nusenya kse ko ari umukobwa ari akuntu mwe. Ni urukobwa? Yego mana. Rumeze gute? Nyine mana, ni umubebe wari waritabiriye Miss Rwanda. Mana. Kumiterere nono ararenze je. Kandi ubwo wasanga ufite n'ibinimero byiza. Ndazifite tu. Ubundi ibikorwa byose bibi muri nimero zabyo ntihajya baburamo umubare gatatu serious ngaho narebe ko umubare gatatu utarimo reka ndebe na gatatu irimo abantu oya ngaho zimbwire nkumvisha ikintu harimo umubare gatatu 0 7 amazero 2 0 2 rimwe kabiri ubwo se gatatu yumvishe wafashe yo kabiri niyo rimwe se bihera ukabitanya ukumva ko bitabyara gatatu ah okay njye mba mbizi man abakobwa ndabanga man sinzi n'ikintu kiri gutuma akomanwa muzi nibindi giye bite no kunanga abakobwa cyo kino no ngiye no kugikubitira mu nzu yacu mana nange nari reka nza ngufashe kugikupa oya sigara masa to gukurikira abasa na muntu ufite agakingirizo ko wambiye ko iyo ugakubise umuntu ariko kamubabaza ako nari binyo na ugafite nta kibazo namukwitisha mangu mini migere kadunga twara biri bikapu byane ku modoka nurangiza ugaru kutwara na biri oh no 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 muyano lesenye Action Driving School Iri shuri ryigisha amategeko y'umuhanda kubashaka provisoire rikigisha no gutwara ibinyabiziga rimaze kubaka izina kubera abarimu b'abahanga bakunwanisha n'umuhanda mu gihe gito ukaba umushoferi w'umunyamwuga kandi bitaguhenze Iri shuri kandi ryigisha indimi z'amahanga zirimo igifaransa icyongereza igiswahili n'igishinwa waba uri umutangizi waba ugerageza bidatinze ukabuzizi neza uzididibuza nka benezo urifuza kujya imahanga tambuka ukarishya ubumenyi maze cyakiza mini cha TOEFL ukinwe nk'amazi Action Driving and Language School ni mu mujyi wa Kigali rwagati mu nyubako chic etage ya mbere mu muryango 45 C telefone ni 0 7 7 24 62 68 68 Action Driving and Language School nyamurangwa n'ibikorwa